Ku bantu bakoresha Facebook, iri jambo si ubwa mbere riraba rikunyuze mu maso, ryanditseho ngo "Read yourself, not people". Bisobanuye iki rero? Isome ni wowe ubwawe, si abantu. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ngo aho gusesengura abandi cyangwa se ngo wicare uhugire ku bandi, urebe amakosa abantu barwo bakora buri munsi, wowe ubwawe manza wirebe ngo ubundi wowe ubwawe uri iki cyangwa se uri inde. Niba ushaka gukura no gutera imbere, tangira wimenye wowe ubwawe, uko utekereza, uko wiyumva n'icyo ushaka kugeraho, kuko burya kumenya abantu ntacyo bimaze niba wowe ubwawe utarimenya ngo wisobanukirwe. Si byiza kuko wakakwiye kuba ushaka kumenya ngo njyewe ndinde, naho ubwawe utarimenya. Ngira ngo nk'uko ubibona ku ishusho cyangwa se ku ifoto, ateruye umutwe mu ntoki cyangwa se mu kiganza, noneho igitabo kiri ahakakwiye kuba hari umutwe cyangwa se aho umutwe wakabaye uri nyine. Bishatse kuvuga ngo we ubwe ari kwisoma cyangwa se ari kwiyitaho kuruta uko yagataye umwanya ku bandi. Hari igihe uzasanga abantu bihugiyeho ku cyo bakunda kwihugiraho, rimwe na rimwe aba ari kwisesengura, kugira ngo abonye yuko yakuye umutwe ku mubiri we cyangwa se ku gice cye cyakakwiye kuba kiriho umutwe, akawushyira mu kiganza. Bishatse kuvuga ngo we ubwe ari kwisesengura, ari ryo jambo nyine ryanditseho ngo "Read yourself". We ubwe arimo arisuzuma uwo ari we. Make sure ko wakoze subscribe. Ni Rwego Kabiri.